Uzamubaze uti ni muma azagusubiza iki aravuga ngo ntituma nzakubwira ngo turanywe Jay Poyer kazi kuri White TV. Yeah, White TV. Meze neza. Murakoze cyane. Twishimiye kukwakira muri uyu mwaka wa 2022. Namwe murakoze cyane. 2019 kuri wowe yagenze gute? Wari umwaka umeze gute? Abambe 2019 wari umwaka wagenze neza kubera ko urebye yes harimo ibitaragenze neza indi myaka. Ushyize ku rugero usanga ibyagenze neza biruta bitaragenze neza ufite ubuzima burya akibiruta ngira ngo nari nkutagije mu mwaka wa 2019 kujya guhita twizigira muri Vision 2020 neza aka kanya tugusanze kuri Zebra Hotel Zebra Hotel bimeze gute mushaka kuba mufitanye imikoranire cyangwa waje kwishima muri iri joro bimeze bite aranye wacu mu rugo mu rugo bishatse kuvuga iki ni iwanjye ni iwacu twese ni abantu bakwiye kujya baza bagasohokera bagahavinga fan bakarya bakanywa bashaka bakanaryama kuko it's a hotel Jay Poyer ngira ngo nta bindi byinshi turi bujyemo ntituribwirwe tunyura kenshi cyane Zebra Hotel tubwiye ni mu rugo birumvikana ubwo wumva yumvise ko ntashobora gusohokera n'iki ariko se Jay Poyer muri iyi minsi hari isaga hari ikintu kiri kumvikana The main Jay Poyer kuki wafashe umwanzuro ubundi wo kumanza gusohoka muri The main Nari nagasangije ko mu ibaruwa nasohoye yavugaga ko harimo na media itangazamakuru nabwiye ko impamvu nyamukuru itumye nsezera muri The Main ari ukubera ko amasezerano yanjye atubahirijwe kandi mfitiye uburenganzira bwo gusezera cyangwa gukomezanya nabo ndeba rero umwaka ukurangiye ibyo twumvikanye ntibyakozwe ku rugero runini mfata icyemezo ndabireka uratunyurira mu bimwe ni ibiki mwari mwumvikanye na The Main ese ni ibiki bitubahirijwe iyo amasezerano iyo umuziki atandukanye n'andi masezerano biba bijyanye n'iby'umuziki ni amavideo ni amaudio ni uko mwavuganye nyine ibyo byose ntibyakozwe ku rugero twifuzaga hakozwe ebyiri hagomba gukorerwa eshanu n'imwe iri international kandi zikagira uburyo zikorwa kuri ku rwego rwa karita ibyo byose ntibyabaye rero kandi nicyo gishoro cya kuri twebwe abartisti igihangano usohoye nicyo gishobora kugarura amafaranga cyangwa iki ibintu nk'ibyo ngibyo ni business dukora ntibyabaye bishe business turabireka rero ubu ngubu twatangiye ibyacu giti cyacu Jay Poyer uvuze wenda ku kijyanye na international cyangwa iki hano mu Rwanda wenda hari ibyo wari wakoze turaza kubigarukaho video ya nyirizina warayanze video ya nyirizina ni ikihe kibazo yari ifite ese mwe mwarayikunze kuko nari nkubashije namubwanye ntimwayikunze video ko mwakunze audio abantu bakunze audio ariko video ntago yari imeze neza ubwawe wabonaga haburamo iki umuproducer wayikoze video maker yambwiye ko biterwa n'amafaranga yahawe kuko ibyo yakoze yari kwestinze kugira ngo bikorwe ibyo yasabye kugira ngo bijye muri video byose byateshejwe agaciro akora ibyo rero yiboneye ya nanjye nibyo nabonye niyo research nabonye tutaragaruka kuri iyo video nshyashya cyane twumvishe ko harimo icyifuzo cy'uko mu byo mwari mwasinyanye harimo
international. Yari international artist, yari international producer. Byashobokaga kuba international producer cyangwa ibiki ibyo ari byo byose ariko uwo twari twamenshoninze ni collabo ya Davido nanamuhaye nimero bagerageje no kuvugana amubwira igihe azaba ari free mu kwa karindwi ko azaba ari Lagos twumvaga mu kwa karindwi tugomba kugenda niko twabivuganye ariko ntabwo biri muri contra uko ari Davido izina ririmo ariko mu biganiro n'abantu bakoranaga bose yari yo gahunda ariko muri contra twandika muko n'ubundi yari imyaka myinshi ntabwo twari guhora dukorana na Davido buri mwaka twagomba kugira ikintu kiri international dukora reka mbivugisha ukuri cyangwa uko biri wabeshya abanyarwanda wabeshya Davido cyari cyo giye ko The Man ikurangiriza collab yawe na Davido cyangwa bon sinababeshye kuko ibyo navuze ni ukuri ntacyo nabeshyemo kuko nyine umuntu apanga ariko Imana igashyira mu bikorwa ubwo hari impamvu bitakunze ko ntibyabaye wizeye wenda The Man yes yeah mu byo twari twaganiriye byarashobokaga biri muri kontra tujye tujya mu masezerano ngira ngo nayasharinze abantu bayabone basome barebe uko bimeze byagombaga koko gukorwa byagombaga gukorwa sinabeshya abantu no muri request nakoze mu byo nkeneye gukora mu mwaka ujya kurangira numvaga ko iriya collab igomba kuba kuko nayemerera abantu kandi iriho still anytime nubwo byaba ryari once nkiriho once the other guy is still alive tuzakora ikintu nta nubwo bihagaze nta n'ikibazo gihari Japan badrama akivungira ngo akiva hanze muri Amerika aho yari yaragiye ageze no mu Rwanda no muri press conference yagabishimangiye ko icyatumye amasezerano yawe ananirana ngo hari umusinzi ibyo bintu bivuze ahubwo se ubwo uzamubaze uti ntimuba azagusubiza iki aravuga ngo ntitunywa cyangwa azabwira ngo turanywa kunywa biterwa n'ibyo unywa ibyo ushaka urabinywa bitewe n'ubushobozi bwawe cyangwa nuko icyo wahisemo uri free ntabwo ndi umusinzi ntabwo ndi umusinzi rwose kuko yaba ndi umusinzi mba naranyweye ziriya nzoga zose ubona muri zebra hariya muri bar cyangwa se ugasanga nasinze nk'ubu ngubu uburyo umusinzi aba ari umusinzi kunywa ushobora gusinda bibaho ko nawe ubivuga ntirengagije ko ajya asinda ngira ngo mwabone ukuntu yari abyina uvuga ngo babatuye imitwaro ariko nkibaza iyo mitwaro mwatuwe kuki mutabyishimiye ahubwo bikaba bibarakaje mukaba muri kuvugana bimutukana birabyara ubusinzi nabo nabo ibyo tujye tunabyihorera kuko uriya wanyweye ushobora gusinda iyo warengereye ariko ntabwo ngende umusinzi Jay Paul one of the men wenda hari ubushuti mwari mufitanye mwari nk'umuryango ndakeka nibyo ya ubushuti na n'ubu buriho ariko nta kibazo rwose bivuze ko mu masezerano cyangwa muri ubwo bushuti aricyo cyatumye Badrama kwishyurira inzu cyangwa mu masezerano byarimo ko kwishyura ntabwo ese ubundi iyo nzu nta muntu uzahomba muri mwe ubishatse wahabona cyangwa se utabishatse n'iki ariko abanyarwanda bose cyangwa n'abandi badukurikira ntabwo ari Badrama unyishyurira ubuze ko twatandukanye ubundi ni ku muhanda ntabwo ndi ku muhanda kuko twatandukanye rero kujya kwanza niba byaranabayeho sibyo reka tuvuge ngo byabayeho wenda nubwo bitabayeho byari ngombwa ko hamagaza itangazamakuru ryose
ngo aribwire ko yamwishyuriye inzu repoli cyangwa yagomba guhamagaza itangazamakuru nkuko repoli yasezeye babwira ko batakoze ibintu bagomba gukora muri kontra bakerekana ko akazana kontra n'umunyamategeko wayo akabereka avuga ati Jay yisha amasezerano ibiki n'ibiki akabibereka bifite proof ariko kuza ugafata abanyamakuru amasaha ane wabwira uburyo wishyuye inzu y'umuntu ubuse we nta muntu wamwishyuriye inzu cyangwa wamuryamishije cyangwa se wamufashije mu buzima ko ataririmba se ngo agenda abiririmba ngo naryamishije badirama wenda ntamwishyuriye ibiki n'ibiki n'amadeni n'ibiki ko batabivuga kari abantu nyine hari umuntu w'umugabo ariko bad ndakeka atari we wateguriye speech birashoboka ko ari umujyanama mubi ko bad gufata icyemezo biramugora rimwe na rimwe ashaka buri gihe umujyanama kuba yaravuze kuriya yarahubutse rwose ntago ari ibintu byo kuvuga ntago ari byo yari yabatumiriye mwebwe abantu mirongo ingahe kubwira uburyo bishyuye inzu ya Jay Polly none se ubundi icyo gipapuro uragifite bisinyeho cyangwa iki cyo navuze nanditse nerekanye amasezerano sorry mbabwira ni uko atarangije akazi twagombaga gukora ndamusezera yakagombye kuza asubiza ibyo ngibyo ntabwo nigeze mvuga ngo bad drama ngo ubuzima bwe bwite oya naravuze nti badirama reka dutandukane na The Man kubera ko mbyemerewe kandi ntabwo nkora ibintu bizima turangizanye ariko Jay Polly mukomojeho ko mufitanye ubushuti n'ubu gihari ariko hashobora kuba hari ikintu cyihishe inyuma y'itandukana ryawe na badirama tutazi mwarakoraga haje barwe nta kintu na kimwe cyihishe inyuma ikihishe inyuma nta nubwo gihishwe kuko naragitangaje hishwe amasezerano nta kindi kibazo tugiye mu mpapuro nicyo kibazo ariko mu buzima busanzwe we talk we chill we always chill biriya bifuze ko ari ukugusebya kuba yarakwishyuriye inzu ni ukugusebya koko ntabwo ari byo byonyine yavuze n'ibindi kandi yivuga neza guhera igihe mwaziye kugera igihe mwagende yivugaga neza nta bibazo umuntu udashobora kuvuga ati wenda narakoshejemo gakeya ahubwo akavuga ko we ari nk'imana nyine ari angel umumarayika ukoze ibintu byose yagombaga gukora ariko abantu bakamunanira ibyo mujya nabyo mubikonsidera mubirebe mubigireho comment namwe nk'abanyamakuru bakuze Padrama yari hanze yari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika waba waramwandikiye mukaganira wenda voice to God muraganira mubwira ati ibi nibwo turi kubyumvikana neza ibi ngibi bimeze gutya cyangwa wowe wafashe umwanzuro utarigize umutego nababeshye ko tutaganiriye ko twaraganiraga kugera ku munota wa nyuma ni leta niwe wa mbere nayihaye niwe nayisharinze bwa mbere twaraganiraga hari nubwo yambwiye ati nyuma y'ibi ngibi ati ndaje nkwereke nzakuzimya ati ndi umuntu munini cyane hano mu Rwanda iyo ngiyo mu Rwanda ati ngewe na nzakuzimya uzabibona ndavuga oke ariko ushobora gukora ikintu kibi nk'icyo ngicyo nawe bakakuzimya ko ushobora kuzimya umuntu rimwe nyagasane kakuzimya inshuro ijana muri kuganira muri ibyo biganiro mwacengaga wenda aramubwiraga ati bandi hari ibyo utujuje hari ibyo nshaka kubuza yagusubizaga iki yakubwiraga ko ari iyihe mpamvu ituma tuzuza ibyo ngo rekaze araza vuba ngo ibyo bintu tubiganire tubikemure rekaze kandi umwaka uri kurangira birangira nyine kuriya niki wifuzaga ko uriya mwaka cyangwa uyu mwaka twinjiyemo 2020 uzinjira wowe ufite na Jay Polly nagombaga gusavinga ibyo nemereye abantu nta kindi ibyo iyo wasavinze abantu ibyo bagomba icyo winjirana mu wundi mwaka icyo uba ukidesavinga kabisa kuri jye ntabwo natanze ibyo nagombaga gutanga
Yeah. Of course, igomba kuzamo umuntu kuko niho yatangiriye tuzababwira uko bizagenda kuko numva tuzongeraho n'ibindi bintu bishobora kuza ashobora kuza idea ariko kano kanya yarakitwa mu nkutenye ndagira ngo uvuge ku kintu kimwe cya rap cyangwa hip hop wabonye ko yagenze n'imyaka yashize wabonye ko 2019 yarangiye to be on the street ntabwo dushobora kwirengagiza ko ibiyobyabwenge bazaje abarapeli haravayo uyu hajyayo uyu ugaruka uyu hajyayo uyu kandi byari mu nshingano zawe cyangwa se mu ntego wari warihaye z'uko ugiye gutangiza ibintu byo kurwanya ibiyobyabwenge icyo kintu cyo urakivuga w'ikimuntu mu mwaka wa 2020 abarapeli turashaka ko bagera he batandukanye n'ibyo babiveho bivuga ko nta keza kabyo iyo nawe ari umushinga twagombaga gukora na the man sinzi aho byahereye ariko nakomezaga mpushinga mbabwira ariko mu bitaramo tuzadukora tuzajya tugerageza dushyiremo iyo message itambuke twari dufite n'imishinga minini y'uko twakora ibitaramo ari cyo bigamije n'iki ariko nyine ntibyahawe agaciro ni bimwe nakubwiraga byo muri contract itarubahirijwe n'ibiki ibintu byinshi twagiye tuvugana ariko reka ngaruke ku baraperi rap ntabwo ari ganja rap ntabwo ari mugo rap ntabwo ari ubusinzi bukabije rap ni mu mutwe rap ni icyo ufite ugomba guha abantu ibitekerezo byawe kandi byubaka sometime bishobora no gusenya kubera ko rap ni kivuga ivuga ukuri hari ibitagenda neza urabisenya hari ibigenda neza urabivuga you get you have to be free you have to be like
put everything out, you know. So, but if you're a priest, you can drink a beer, you can drink a drink. Ariko ukageza hugeza ukagira hugeza ntago ibindi biyo byabwenge biyo byubwenge ntago rero wajya kubwira abantu inspiration zawe ushaka kubaganisha heza warayo byubwenge ntibibaho report twagushimira unasoza ushaka kugira icyo ubwira abakunzi ba TV cyawe kikuri ku mutima ko bashaka kugukurikira ku mbuga nkoranyambaga cyangwa kimwe wifuza kubwira abakunzi bawe TV n'umwanya wawe n'abakunzi bawe TV. Ya ndabashimira first of all kandi namwe ndabashimira wa TV kuba mwamaye n'umwanya n'ubutaha tuzongera tuganire ariko nzanye ibihangano ntabwo tuzongera kuvuga kuri ibi bintu bya papa byagiye ndabashimira bizeza akazi kenshi cyane muri uyu mwaka kandi ndabakunda cyane. Salute. Thanks. Okay, now I'm in.